Indirimbo ni Bedroom ya Harmonize. Wowe ukigera hano bwa mbere, bikagusiga ukoze subscribe. Nongeye ndi Paul nk'ibisanzwe. Mukundwa, ngwino mu cyumba cyanjye. Urakaza neza mu cyumba cyanjye. Ndashaka kukwereka ibintu utigeze ubona, utigeze ubona. Mukundwa, ngwino mu cyumba cyanjye, ngwino mu cyumba cyanjye. Ndashaka kukwereka ibintu utigeze ubona, utigeze ubona. Ni wowe utuma niyumva gutya, niyumva neza. Ndarahira, ni wowe umereza ibi byiyumviro iyo umfashe. Umukobwa, ndagusezeranya, ntabwo ngiye gutumurira. Buri kintu cyose kizaba nzarwana. Uri umwamikazi wanjye, ngiye kuguhereza ikamba. Uruhu rwawe rusa inzobe, uri impamvu ituma nzimya telefone yanjye. Mukundwa, simba nshaka umuntu umpamagara iyo ndi kumwe nawe. Ibyo ndabikunda, uburyo ubinkorera gake gake, ntujya wihuta. Ni ukuri singiye kunanirwa, ahubwo mpereza byinshi. Mukundwa, ngwino mu cyumba cyanjye. Urakaza neza mu cyumba cyanjye. Ndashaka kwereka ibintu utigeze ubona, utigeze ubona. Mukundwa, ngwino mu cyumba cyanjye, ngwino mu cyumba cyanjye. Ndashaka kwereka ibintu utigeze ubona, utigeze ubona. Nk'abakunzi ubu twabaye abunganizi. Ngiye kugurukana nawe mu kiruhuko, tujye muri Argentine. Umubiri wawe uraryoshye, umeze nk'uturuka mu Bushinwa. Mukobwa, mbwira nangahe naguha kugira ngo uzimye telefone yawe, ukuremo imyenda ndetse uzimye n'urumuri, njye nawe twenyine, umwe kuri umwe. Nyemera gukora ku mubiri wawe, ntabwo njya mbihaga. Mukundwa, ni wowe wanjye wenyine. Nasariye umubiri wawe nkakora. Ndashaka guhereza amafaranga, ugende ugurire mama wawe imodoka bita Corolla. Mukobwa, nkunda ukuntu binkorera gake gake, ntujya wihuta. Ndarahira singiye kunanirwa, wowe komeza umpe byinshi ahubwo. Umukobwa nasariye, urakaza neza mu cyumba cyawe. Ndashaka kwereka ibintu utigeze ubona. Urakaza, ngwino mu cyumba cyawe. Urakaza neza mu cyumba cyawe. Ndashaka kwereka ibintu utigeze ubona, utigeze ubona.